Wa muhungu, wereka nkubwire, ifaranga uri kumponza muri iyi minsi, twagira ngo ifaranga zipfa kuza gutyo gusa, abantu bakama bagenda gutya bakazibona, eh? Ntabwo nsubira. Tusubira. Reka nkubwire sharuvu, ifaranga umaze gutuma ntakaza muri ino minsi, ugenda ubimenye. Kurumva, uyu munsi nkeneye ko uyu munsi ducuruza ano mahuzu yose tukayamara. Kurumva? Ariko ntabwo nsubira. Tusubira. Reka nkubwire, ejo n'ejo bundi ibintu wankoreye sinzabyibagirwa. Reba nimba usigaye ubijana mu kanyanga cyangwa ukaja kumumumira, simbizi, cyangwa ni kawuzi. Reba nk'uyu musatsi wawe, nk'uyu musatsi umeze gute? Hmm? Reba nk'uyu musatsi. Ntabwo Uyu musatsi wowe ujana mu bantu bakaguhereza amazi yo kunywa? Oya, reka nkubwire, niba udashaka ugenda usubire iriya iwanyu wavuye. Kurumva, njye sinshaka ibintu nk'ibyo ngibyo. Njye nkeneye kudandaza, nico canzanye ino, nico cankuye iwacu nkaza kudandariza ino mu iviri. Kurumva sha, uyu munsi aya mahuzu yose n'ayo ngayo ufite mu gikapu, uyu munsi ashire. Ifaranga zirabona sha, ubwire. Kuraje bambariza iki? Uri mu biki cyaruvuga? Hano dufite ku mahuzu. Uri mu biki? Uyu muntu utarashaka kugura? Ufite gahunda yo kugura sha? Hano hari ikanju ryiza ryiza, ni igitangaza. Rino kanju nta kindi kintu kimeze nkacyo. Ikanzu se njye nyigire niko nta mwana? Nta mwana ugira? Ntawe. Nta mwana ugira ungana gutyo? Ntawe. Uhombeye igihugu sha, uhombeye igihugu. N'umuryango. Nta mwana ugira? Nta mwana. Nimba nta mwana ugira nta kibazo, ariko reka nkubwire, nimba nta n'umwana ugira, kano gakanju wozaza ukambara iwanyu uri wenyine nk'igihe c'izuba. Njye nambara ikanzu se? Kano gahuzu kokubera shana. Wewe kukubera, nanjye uko ndabibona, kano aka gakanju ni igitangaza. Twebwe reka nkubwire, twebwe turi abakomeretse b'igitangaza. Twe ntituza tugenda gutyo gusa, nta yandi mahuzu dufite. Reka nkwereka ayandi hano. Reba nk'aka gapataro, aka ngaka wokambara ukaza ukajana muri siporo. Reba nk'aka ngaka, kuri nuko ntari keza, ako ni keza. Karite. Inshko nkeja nkeja, kuri akabona ni za zindi baza bita ngo jogging. Ariko uri umusazi, njyewe nandi umwana iyi myenda yankwira? Kurabona? Wowe wayambara imyenda? Turi abasazi. Kurantunze wantumbiwe nubwo wantunga yewe wabona ibimpage. Angegerawe. Ubundi byose ni wowe sha, ni wowe. Nk'aba bantu bose kuri abazana ngo bagire gute? Abantu b'abamayibobo bikana aka kana, aba bantu b'inzara, aba bantu b'inzara. Man, ubu ibyo bintu uri kwigisha mu nyanya ngo ntabwo zahenze kurusha ibintu. Mwonke inyanya zarahenze musi. Reka mubwize ukuri. Ubu ugiye ku isoko. Umva se, utazi intoryi zo zarabuze, zagenda zirabura, Ariko intoryi zabuze. Vuba niwe uri kumakanya ngo ntabwo inyanya zenda kurusha intoryi. Umva muhungu wanjye, ejo bundi njye nakuviriye mu isoko. Ikintu cyitwa inyanya kirahenda, gihagazeho. Noneho za zindi z'ibimene ziriya zo kuzibona zikaba kandi byaratangiye ari izo banga pe, batangiye ari izo banga, ariko ubu zisigaye zarabuze. Man, wowe urimo uramakanya ngo intoryi ntabwo zabonetse. Intoryi ngewe ngiye mu gishanga ntekenye inkeya, man, ugiye ku isoko wazigura nka 500. Ngo inyanya, ngo intoryi, ngo byarabuze sha. Ese mbabona mwebwe isoko ntabwo muherukamo kera, ibirayi biri hariya noneho Ese byo nigeze mvuga byarabuze. yuko ubundi intoryi zabuze? Uzi kuvuga ngo iki? Zarabonetse. Ubundi reka nkubaze, ibyo twaganiraga wabyumvishe cyangwa uje witoramo utanabizi? Ubu uhari cyangwa ni Oya! igishongo kiba Nahoze gihari? akiri hafi. Baba bateretse amaguru hano, umutwe wagiye hirya iriya. Ah, ndibutse, ibirayi nibyo byabuze, ibirayi byarabuze. Ubundi se niba byarabuze biri kugura angahe? Magana. Magana angahe? Hoya nako ibirayi byarahenze mu isoko, Byarahenze mu utazi mabutike, n'amafaranga bigura. mu mabutike, Si ubundi mu mureke maduka. mbabaze, mureke mbabaze. Umuca kandi ibirayi noneho ibirayi. Wari wajya uheruka ku isoko, uheruka ku isoko. Wabajije iki? Iki ni intoryi kubera ko arizo nikundira n'ubundi Nizo wabajije, ntabwo uzi inyanya rero ko zihagaze. Ibirayi si ejo bundi nagiye kubihaha, ibirayi birahenze. Uzi ko ikiro ari magana ibirayi birahenze. Nayo si nyine, nayo si. Birahenze. Ntayo si Birahenze. ubwo bihenze. Birahenze. Ubundi mwese nduheruka mu isoko? Jewe. Uheruka wibaza iki? Intoryi, inyanya n'ibirayi, ibirayi cyane cyane birahenze. Wiruka kubaza ibirayi ntuzi n'igiciro cyabyo. Nabiguze 100, ariko iyi narabiguze. Ntabwo mubizi nawe, ntabwo mujye mubyumva. Njye we ntuheruka ku isoko ubundi iki? Biruka. Oya. Ejo bundi umva gasore. Undi wawe wita gasore sha. Ntuse gasore, ubona bitakubera. Umva se, reka tukubaze, sibyo? Oya, reka mwibarize utaza kwirirwa ubeshya ibindi. Rata ari intoryi n'inyanya n'ibirayi. Hagarara ngo ikibazo cyawe nacumbishije intogi n'inyanya n'ibirayi. Zana igikapu sha, irukanke ubu nyine ubwire Nyantonesha aguhereze ibirayi, ibitoki, inyanya n'intoryi. Irukanke uzizane hano vuba. Ariko patro, si ibyo ngibyo twashakaga kuvuga. Itonde mwe, muretse wese mugire ikibazo mwe, ntimugire impungenge hamwe na zikeya ni igihumaza yirukanka nguku nguku rw'akanyabo. Ariko usibye na biriya. Oya, njye buretse we, ikibazo cyanyu nacyumvise. Hano mu gihe ataraza mfitemo amahuzu, hano mfitemo amahuzu menshi cyane. Rero ngo bamureba, reba kano gapataro daya we, kano gapataro ni keza cyane ko kubera ni igitero. Umuntu w'umugabo ni njyewe, agapantaro kangana gutya sika kangaka kakambara umwana ukiri muri berceau. Uretse ibintu by'amapantaro, Berceau se ni ibiki? uretse ibintu by'amapantaro, ubundi twe ibintu twakubajije ibyo Oya, dusubije. yewe, uretse umwana agiye kuzana Akira, inyanya akira. aza yiruka cyane. Reba nk'aka noneho, kano ko ni igitero, aka ngaka ukabyinisha igisirimba cyangwa ukanataraka ukagira gutya, urumva? Oya, ibi ngibi ntabwo Nose dushaka. ureka Uwo kabyina niba habyinira n'ikigage bo kwama Ibi ntabyo dushaka. So ntabwo twe tubyinira ikigage, ni mureke, tuzi mfite agaciro myinshi hano. k'amaguru. Hano noneho hariho agakanju gaciye amaboko gutya uko Ko gahinduka. byavuga ngo abazungu Bafite imashini mu mugongo. Ubu ntabwo basaze. Ubundi uri muzima, uri muzima? Njye ndi muzima, ejo ngo ndi muzima. Nose uri ko tukubajije ibirayi, tukakubaza intoryi, tukakubaza inyanya, ubu nibyo dusubiza. Si inyanya, ibirayi n'ibitoki mukeneye si ngo yarabizanye nguyu. Oya, ibiza amahuzu tube turetse, nta kibazo niba mutakeneye ubu nyine. Ntabwo dukeneye nyine. Inyanya niba ari neza Kajyana amahoze yawe. n'ibirayi byanyu baraje babiri. Ibyo byonyine nibyo dushaka. Ariko Nyantonesha arantumye ngo nguze kuzimushira ifaranga zose wanamwungukiye. Ziba nawe wakayagiwe harya mwambwiye gute? Ibirayi ngibi hano. Igitamu igitangaza igitenge cyiteze igitambaro. Ibitoki ngibi hano byavuye mu ndege, byaje bihaye byera, ntimubibona gutya ari umutuku. Ibitoki ngibi nubwo mutigeze mubintuma kandi nabonye musa nk'abantu baza babirya kabaga, nimuzana ifaranga. Ikiro ni 400. Yesu we! Itangazo bantu b'Imana. None se abagore, ninde wababwiye ko twebwe dukeneye ibyo birayi n'ibyo bindi? Twebwe ko tubitabaje ngo mudukize, hari ubwo twari dushaka ibyo birayi n'ibyo bitoki n'izo mpuzu zanyu? Kuko ibyo utangiye ni ibiki bivuze ngo nirukankiye ubusa? Basha, reka mbabwire, ntimudupsinagaze nk'utubumbu ko murumva, twe ntabwo turi akabumbu ko murumva. Basha, reka mbabwire, mwanze ibitoki, mwanze ibirayi, mwanze ibitoki, mwanze amahuzu, noneho mugiye kugura amayo ku gahayo. Muragura amayo ko murumva, mugiye kugura amayo. Genda uzanire igiti sha. Muragura amayo ku gahayo, ndavuze ngo muravanga mwaguze ko murumva. Ntimumpsiragaze, nje sindakabumbuka kandi baza bagenda batera gutya na gutya ko murumva. Nza mbibona kuri ba Messi n'abandi niba ari bande bandi simbazi, ariko nari mbizi kuri nani w'iwacu wa ruguru. Ariko mwebwe ibintu muragura cyangwa ntimugura, muragura cyangwa ntimugura. Uzi ko wamuja muri seriye wani. Atese ko muhubuka muvuga se kimwe? Mwana, njyewe ntangiye kugira ubwoba. Aca abantu, mureke tumushakire ibyo mitwe wawe. Mucuru, ariko impamvu nuko ntabwo ari byo twashaka kugura. Twashaka kugura ibintu bijyanye n'ibirungo. Ari ibirungo twashaka kugura, ngo niko babyita ngo, ariko icyo nibuka nuko bitangizwa na sa. Aha ni sa nene, nabyibagiwe, ni sa. Sa. Ibirungo bitangizwa na sa. Ibi bya bindi bikorerwa muri Tanzania. Muri Tanzania? Iyi Bikora cyane. Byose. Biza bikora cyane. Bikora cyane. Ibirungo bikorerwa muri Tanzania biza Iyo bikora ushyizemo cyane. byinshi mu biryo bishobora no kukumerera nabi, ariko biraryoha. Ya, ntabwo biriya birakora, biriya biraryoha. Bikora cyane. Ibirungo bitangizwa na sa biza bikora cyane byavuye muri Tanzania. Izo birungo baherekanye, wumve, timwigore. Njyewe nk'umukomeretsi wabigize umwuga, umudandaza wa cyane, ibyo birungo nabimenye. Ibyo birungo ko ndumva ari isi mukombe na sumu yapanye. Mutu wanje, ntamye mbibona ko abantu nta gahunda bafise. Nta gahunda, naje ko ndabona ntayo. Noneho reka mbabwire basha, uhitemo ibintu bitatu, muhitemo ibyo birungo sumu yapanya na sumukombe. Muhitemo aya mahuzu cyangwa se na bya biryo nabahaye. Ko murumva? Cyangwa muhitemo mayo. Mayo. Ko muhaye mwikanga. Jya ugira impuhwe, twakubwiye ibirungo bitagezwa na sa. Ihangane, ushaka ibintu bitangirwa na sa, ariko Oya, nawe urababesha. Yagura Isogoto na sima mbili. Ko muramvuguruza nk'abandi basha. Mwicare hasi. Muvuguruza, icara hasi. Icara hasi wowe bubuto k'umukara. Kubita ko ngako k'umukara gasa n'impuzu yawe. Irukanka sha. Rufume. Irukanka wamushabira nka kujya kw'akanyaka. Urumva? Uzanire isumu ya panya na simikombe hano. Sorwato. Isumu ya panya wantuzo.